Rofisi TV ubuhungiro. Murakoze mwese kuza gusangira natwe ijambo ry'Imana kuri uyu munsi. Murakoze mwese kuza mu nzu yayo, kandi Imana ikomeze kubagirira neza bene data. Nabashyiriyeho inyigisho, uretse ko itari inyigisho nifuzaga kwigisha mu rusengero, mu itorero nyoboye, kuko kugeza ubu ntekereza ko abantu mukunze guterana nanjye natwe ntabwo mugifite ibibazo nari ndi kuvuga muri iyo nyigisho. Muri iyo nyigisho nashyizeho iravuga ikibazo kiri mu itorero ry'abarokore mu Rwanda, biri mu Rwanda, mu bihugu byo mu Rwanda, mu Burundi no muri Afurika, mu bihugu by'abakene kandi byuzuyemo ubujiji n'ubuswa bwinshi cyane. Ubujiji n'ubuswa bwinshi mu gusoma ijambo ry'Imana cyangwa no mu kwiga no gusobanukirwa n'ibintu ubusanzwe. Bavuga ngo Kristo Yesu ntabwo yanyoye inzoga, noneho bakaba barahinduye inzoga icyaha. Birababaje cyane rwose yuko mu itorero abantu bitiranya ikibi n'icyiza, abantu batazi gutandukanya ururo n'icyatsi, abantu batazi gutandukanya icyaha n'igitari icyaha mu itorero. Abo bantu umuntu arawumva yabatega amatwi agashidikanya imikirizwe yabo, agashidikanya ubumenyi bwabo bw'Imana n'ijambo ryayo. Inyigisho rero nayashyizeho ku bw'amatsiko yanyu, namwe mujye kuyireba. Nayishyizeho ndi kunegura abo bantu, mvuga nti ubwo Yesu Kristo yanyweye inzoga kandi bikaba biri muri Bibiliya biranditse, none abanywa inzoga bakaba bagomba gutengwa kandi ari abanyabyaha, mujye mutangirira kuri Yesu mu mitenge yakoze ibyaha, muzatangirire kuri Yesu n'Imana Data bashakaga ko iyo nzoga ibabera ibitambo ishima. Ntabwo ari itorero nashaka kubyigisha, ariko kuba ari kuri YouTube bazasobanukirwa yuko itorero ryacu mu Rwanda riri mu icuraburindi ryo kutamenya ukuri, ryo kutamenya iyo bava n'iyo bajya, ryo kudasoma ijambo, ryo kurisoma ntibarisobanukirwe. Birababaje pe, birababaje. Itorero ryicaye mu ntebe y'ubuswa yo kutamenya, yo kubura ubwenge, ntabwo rishimishije Imana ditu, ntabwo rishimishije Imana ditu. Imana yavuze kenshi ngo nubura ubwenge nzakureka, ndetse nubura ubwenge nzakureka nkureka n'urubyaro rwawe. Bene data, dufite ibihugu bifite kubura ubwenge mu ijambo biteye ubwoba, bihereye ku bayobozi bo hejuru bigisha ibintu bitanditse muri Bibiliya, kandi ibyanditse bihari, bakigisha amarangamutima yabo, kandi Imana yaravuze neza. Ndabibashyiriraho namwe muze kwiyumvira, ariko siyo nashakaga kubigisha mwebwe. Umwuka yambwiye kubigisha ibi ngibi ngo mureke impano y'Imana ibe arimo yake. Umwuka yambwiye kubabwira ngo nimureke impano y'Imana yabahaye ibe arimo yake. Tugiye gusoma ahantu hatari harehare cyane, ariko ni na harehare kuko amagambo ahari yose ndayasobanura. Turasoma muri Timoteyo igitabo cya 2 mu gice cya mbere, umurongo wa 3 kugera kwa 10. Mu by'ukuri niho ndi bugendere, ariko nkerekana n'ibindi bintu bisobanura uwo mwandiko. Niho nakuye inyito y'inyigisho ivuga ngo nimureke impano y'Imana ibe arimo yaka. Reka impano y'Imana ikurimo yaka. Impano y'Imana ya mbere twabonye muzi ari iyi. Impano y'Imana ya mbere iruta izindi nuko umwuka w'Imana watujemo. Umwuka w'Imana waratubyaye, twahawe kuhinduka abana b'Imana, niyo mpano ya mbere. Tukaba tuzi abo turi bo, nitureke impano y'Imana iturimo yaka. Tugiye gusoma aho ngaho. Imana nkorera nkurikije ba sogokuruza, mfite umutima utancira urubanza, niyo nshimira yuko nkwibuka ubudasiba, uko nsenze ku manywa na nijoro. Nibuka amarira yawe, ngakumbura kukureba ngo nuzure umunezero. Kuko nibutse kwizera kutaryarya kukurimo kwabanje kuba muri nyogokuru Loisi no muri nyoko Unique, kandi nzi neza yuko kukurimo nawe. Nicyo gituma mwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake. Nakuye inyito y'inyigisho y'uyu munsi.
iyo waheshejwe no kurambikwaho ibiganza kwanjye, kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye uw'imbaraga n'urukundo no kwirinda. Nuko ntukagire isoni zo guhamya umwami wacu cyangwa izanjye imbohe ye, ahubwo ufatanye nanjye kurenganyirizwa ubutumwa bwiza, ufashijwe n'imbaraga z'Imana yadukijije, ikaduhamagara guhamagara kwera, itabitewe n'imirimo yacu, ahubwo ibitewe n'uko yabigambiriye ubwayo, no kubw'ubuntu bwayo twaherewe muri Kristo Yesu uhereye kera kose, ariko none bukaba bwarerekanwe no kuboneka k'umukiza wacu Kristo Yesu, wahinduye urupfu ubusa, akerekanisha ubugingo no kudapfa ubutumwa bwiza. Kamara nsubire muri aya magambo bene data tuyasome ariko tunayasobanukiwe. Niba mwitegereza, ntabwo nkunda kujombora akajambo kamwe nindangiza ngo njye kukabyinagira ku ruhande ngakuye muri kontekste nshyiraho ibitekerezo byanjye bwite. Icyo gihe iyo mbikoze gutyo, n'umwigisha ubikora gutyo, ntabwo ari kuvuga ijambo ry'Imana, aba ari kuvuga ijambo rye bwite. Aha nakuye iyi nyito ni ku murongo wa 6, ngo nicyo gituma nkwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake. Ariko uyu murongo wa 6 uri hagati mu yindi mirongo myinshi. Nasomye kuva ku murongo wa 3 kugera ku wa 10. Hari iby'Imana ishaka kuvuga, hari icyatumye Pawulo abwiriza Timoteyo kureka impano y'Imana imurimo ngo yake. Niyo mpamvu umuntu wuzuye umwuka agira ngo akubwire iby'ijambo adasoma uriya murongo, narangiza ngo aze kubyinagira hanze mu bitekerezo bya kimuntu, aho kubyinagira mu bitekerezo Imana yamuhaye uwo munsi ngo ayoboremo itorero ry'Imana. Ibi biratandukanye rero. Impano y'Imana ikurimo yake kera mu myaka ya za 89 90, byari ibintu abarokore bakubitaga ku kantu k'umudari, bakubitaga ku ishati cyangwa ku ngofero. Hari harateye ibintu byo kwambara amashusho ya perezida, ariko abarokore bo bambaraga uwo mudari umeze nk'uwa perezida, kari akadari gatoya bandikagaho ngo reka impano y'Imana ikurimo yake. N'icyo gihe njye namenye abarokore hari harateye icyo kintu ngo reka impano y'Imana ikurimo yake. Uyu munsi iyo ubwiye ngo reka impano y'Imana ikurimo yake, wumva uba ubwiwe iki mu by'ukuri? Ikintu cya mbere kirimo ni uko impano ya mbere dufite mu by'ukuri ni uko twahindutse abana b'Imana. Impano ya mbere dufite, twahawe umwuka w'Imana. Impano iruta izindi dufite ivugwa muri Timoteyo 2 umurongo wa 1 ku wa 7, ni Imana yaduhaye umwuka wayo utari umwuka w'ubwoba, ahubwo ari wa mwuka muri twebwe uvuga ngo Imana ni data, Imana ni dadi, Imana niyo twiteteshaho, Imana yaratubyaye kandi yatubyaye turi impinja. Ni ukuvuga ubwo turi impinja izatwitaho, yatubyaye tukiri batoya, ikazaturera dukuza kugeza igihe ngo tuzabagera ku mvi z'uruyenzi, ariko ikiduheka ku mugongo wayo. Uwo mwuka Imana yaduhaye utari uw'ubwoba, ahubwo uyita Imana data, uyitetera, niwo mwuka wa mbere w'impano ya mbere buri mukristo wese wavutse bundi busha agomba kwitaho, kuko uwo nguwo ni ukubwira uwo uri we, ukakubwira isoko yawe, ukakubwira kamere nshyashya wabonye, ukakubwira umuntu mushya wabaye we, ukakubwira nature y'ubumana yaje kuguturamo. Iyo ngiyo, uwo mwuka niwo wonyine utuma umuntu yongera akaba ngo ahindutse urusengero rw'Imana. Tubibona kenshi, tuyibona henshi, ariko aho urusengero ruri naho Imana iri. Niba rero bavuga ngo turi urusengero rw'umwuka, turi urusengero rw'Imana, nuko Imana idutuyemo. Twebwe rero ntabwo yadutuyemo ngo itugire inzu gusa, ahubwo yadutuyemo iduhindura, itugira abana bayo. Ntitwavuka ku mugabo n'umugore, tuvuka ku Mana ubwayo. Kandi ikivuka ku muntu kiba umuntu, ariko ikivutse ku Mana kiba Imana. Ubwo rero twavutse ku Mana tukaba dufite umwuka wayo, tukaba turi abana b'Imana, ni ukuvuga ngo dufite muri twebwe ubushobozi bwihishe bugomba kugaragara, natwe tukaka tugakora nk'iby'Imana ikora. Ni ukuvuga ngo muri twebwe hihishemo urumuri rukwiye gutyazwa, rukwiye kugaragazwa, rukwiye guterekwa ku mpinga kugira ngo rumurikire abatabona.
muri twebwe hihishemo impano z'Imana zo kuzura ibyapfuye, muri twebwe hihishemo umuntu w'Imana wo gukora ibyo abantu bandi badashobora gukora badafite ubumana muri bo. Tureke iyo mpano Imana yaduhaye iduha irangamuntu yayo, tuyireke igaragare hanze, tuho kugira ubwoba bwo kuyikoresha. Ntugatinye ngo hari urubanza. Nta rubanza ruhari muri Yesu Kristo, nta rubanza ruhari ku mwana w'Imana. Niyo waba wibeshye ku makosa turaza kubibona, nta rubanza ruhari. Ntukagire ubwoba, kuko umwuka ukurimo uruta umwuka uba mu bo hanze. Umwuka ukurimo uruta umwuka w'ibintu byose biri hanze yawe. Yaduhaye umwuka w'imbaraga. Ni ukuvuga ngo hari ibibazo dufite hano hanze bikeneye ko bisunikwa n'imbaraga, ariko twifitemo imbaraga z'umwuka zo kubisunika. Hano hanze hari ibintu biteye ubwoba, ariko twifitemo imbaraga z'umwuka, imbaraga z'Imana. Dufite umwuka w'Imana utinywa n'ibintu byose biri hanze. Twifitemo muri twebwe ikintu Imana yadushyizemo ubutunzi bwayo bwa kamere, butuma ikintu cyo hanze cyane cyane cy'umwuka kidukubita amaso, kikabona Imana muri twebwe, ntikibone twebwe ubwacu. Icyo ngicyo Imana yashyizemo cy'imbaraga z'umwuka wayo ni urukundo rwayo, ni ukwirinda. Niyo mpamvu nta muntu ushobora kuba yuzuyemo umwuka w'Imana ngo abe umunyabyaha nk'uko abantu babitekereza, ngo abe umuntu ngo uzagwa ngo nk'uko abantu babitekereza, ngo abe umuntu uzakora ibigawa n'ibiterasoni ku isi. Ntabishoboka bimeze gutyo. Uyu umuntu yavutse ari umuntu, agakura akura aba umuntu. Iyo umuntu yavutse ari Imana, agakura akura aba Imana. Nta kintu gishobora gukura. Yesu aravuze ngo igiti cyiza gikomeza kuba igiti cyiza, n'imbuto zacyo zikazaba nziza, bikagenda gutya. N'igiti kibi gikomeza kuba igiti kibi, n'imbuto zacyo zikomeza zikazaba mbi, bikazagenda gutya. Nicyo gituma nta muntu wavutswemo n'Imana, umuntu wabaye umuntu mushya, ushobora gukura aba umuntu mubi. Umuntu ukura aba umuntu mubi ntabwo yigeze aba umuntu mwiza n'umunsi n'umwe, ntabwo yigeze agira Imana muri we n'umunsi n'umwe. Ntimugagire ubwoba kuvuga ngo none ngo nagira nkago. Ntabwo ushobora kugwa. Icyo ukeneye cya mbere ni uko impano ya mbere yo kuba umwana w'Imana yakujemo, uyimenya ko ikurimo, ugenda usinziriye, uryamye, uri ku kazi, aho uri hose, ukamenya yuko urimo umwuka w'Imana. Imana idapfa, Imana itagira ubwoba, Imana itagira ikikennye, Imana ikize, Imana y'inyambaraga, Imana byose ikurimo, ikubamo. Ntigusiga waryamye, ntigusiga usinziriye, ntigusiga uri mu byago, ntiyigeze igusiga warwaye, ntiyigeze igusiga washonje, ntiyigeze igusiga abantu bagutereranye. Iyo Mana ikurimo. Ngicyo ikintu cya mbere cy'impano ikurimo igomba kwaka. Ngo mu bintu mwibukiraho, ibintu mwibukiraho ngo ni amarira ye. Ngo nibuka amarira yawe, ngakumbura kukureba, ngo nuzure umunezero. Ni ukuvuga ngo amarira ni gute umuntu ayakumbura y'umuntu? Ni gute umuntu yuzuzwa umunezero n'amarira ya mugenzi we? Ntabwo ari amarira y'akababaro, ariya ntabwo ari amarira y'ubupfapfa, ariya ntabwo ari amarira yo kuburara ariko nta n'ukitubwira ko atari yaburaye, ariya ntabwo ari amarira yo gupfusha ariko nta n'ikitubwira ko atashobora kuba yapfushije. Ariya ni amarira y'umunezero Timoteyo yagaragazaga mu gihe yasengaga. Ariya ni amarira y'umunezero mu gihe umuntu wuzuye umwuka w'Imana yaganira na se, amuhanze amaso, areba hejuru umutima we, amarira arasohoka, kubera yuko amarira aba yuzuye mu maso. Iyo ufunze amaso ureba Imana, nayo irakureba. Amarira, umubiri wacu ugasuka amarira. Ngiki kintu cyashimishije Pawulo ayitegereza Timoteyo yacometsanye na se, ari kurebana n'Imana amaso ku maso, nuko amaso yakabona ararira. Ndakwibuka amarira yawe, nkumva umunezero uraje. Naho ubundi nta muntu wakwibuka mugenzi we mu marira ngo umunezero uze. Umunezero uzanwa nuko ntabwo turizwa n'ibitubabaje, turizwa n'umunezero iyo twahagaze mu Mana by'ukuri, iyo ducomekanye na Data watubyaye. Ati nibutse kwizera kwawe kutaryarya kukurimo, kwizera kutaryarya. Ntabwo yibutse imirimo ya
ya timoteyo. Ntabwo yigeze yibuka ibyo timoteyo azi gukora byiza, yamwibutsa arira, yibuka kwizera kwe, amwibuka arira, bimuha umunezero, nuko agatangira no kumusengera kubera icyo kintu. Ntabwo amusengera kubera imirimo myiza yari azi gukora timoteyo, kandi yari umukozi, ariko amusengera amwibutse gusa ukuntu yari azi gukonekita n'urukundo rwe, akarukonekita ku Mana. Ati nibutse kwizera kwawe kutaryarya. Reka tureke ibyo kwizera kwe kutaryarya, kuko ngo yari afite aho gukomora kuri nyina na nyirakuru. Twebwe dushobora kuvuga ngo twebwe nawe ntabwo ukeneye nyoko, ntabwo ukeneye nyogokuru mu kwizera Yesu Kristo. Igisekuru gigutangiriraho niba ari wowe watangiye umuryango w'iwanyu kwizera Yesu Kristo. Niba cyaratangiriye ku bandi bari imbere yawe, kandi nabyo Imana ishimwe, ariko umunezero wawe, impano yawe ikurimo, ntabwo utegereje yuko ugomba kugira nyoko na so babanje kuba abakirisitu babizera mbere yawe. Oya, wabaye urusengero rw'Imana wowe kubera kwizera kwawe. Ngo wabiheshwe no kurambikwaho ibiganza ko abagusengeye kugira ngo wakire impano z'umwuka wera. Kwangira impano ya mbere y'Imana ni umwuka wawe yaguhaye ku mwana wawe, kandi ngo uwo mwuka niyo wuhaye ari uw'ubwoba. Mwene data, ntukagire ubwoba, ntihakagire ikintu na kimwe kigutera ubwoba, kuko ntagira ari ibyo ku isi byose bitera ubwoba, ibikurimo biruta ibyo ku isi. Ku murongo wa 8 rero haranditse ngo ufatanye nanjye niba nawe ubishaka, ufatanye na Pawulo, ariko ufatanye nanjye mu kuvuga ubutumwa bwiza, ubugeze ku bandi, ufashijwe n'imbaraga nakubwiye zikurimo ziri mu Mana. Ariko ngo izo mbaraga twazihawe no guhamagarwa, kwera. Imana niyo yadutoranyije, iraduhamagara mu byo tutari tuzi, iratuzana uyu munsi twitwa abana bayo, itabitewe n'uko twakoze imirimo myiza, bene data, itabitewe n'uko hari ikintu cyiza ituziho namba, ahubwo bitewe ko yari yabiteganyije imbere y'ibihe byose, ngo bitewe n'uko yabigambiriye ubwayo, ikabigambirira isi itararemwa, ikabigambirira tutari twabaho, ikagambirira ko kanaka, ivuga izina ryawe, uzavuka muri kino gihe ukaba umwana wayo, ikagutoranya. Ntabwo byatewe n'imirimo wari gukora utaravuka, kuko yagambiriye kukugira umwana wayo utaravuka, yagambiriye kugira umwana wayo iki gihugu cyacu kitari cyaba igihugu. Mu myaka 2000 bishize, u Rwanda ntabwo rwari rwakagira na Gihanga. Bajya bavuga Gihanga, ntabwo tuzi icyo gihe ko yarahari. Iyo bavuga amateka y'u Rwanda n'igihe u Rwanda rwatangiye gutekerwa, usanga ari muri moyenaje. Rero ni ukuvuga ngo mu myaka 2000 bishize, u Rwanda rushobora kuba rwaranishyamba nta baturage rufite. Ariko icyo gihe Yesu yabambwe ku musaraba, Imana iteganya kukubyara wowe runaka na nyina runaka, kandi kugira ngo igushyire mu kwizera, bidaturutse ku mirimo yawe, biturutse ku mirimo Yesu Kristo yakoze, bidaturutse ku mirimo yawe, biturutse ku buntu bw'Imana. Ngo byatewe n'uko Imana yabigambiriye ku buntu bwayo, twaherewe muri Kristo Yesu. Ngo uwo twabonye kuva kera, twamuherewe kera, ngo none tukaba dushikamye nk'ubwo buntu bwe, tukaba dushikamye ubuntu bw'Imana. Nugeze kumva, maze kumva muri iyi minsi abantu bavuga ngo hatengwa amadini ngo avuga iby'ubuntu, ngo nabanya amadini avuga iby'ubuntu niyo mu by'ukuri yarakwiye kwigishwa, naho ibindi bigisha ntabwo ari ubuntu bw'Imana. Kandi ibyo bintu bikorerwa bitari ubuntu nta kamaro bifite. Ibyo bintu bikorerwa bitari ubuntu nta mpano ibamo. Imana yaduhamagariye guhamagara kwera, ibitewe n'uko ibishaka ku mugambi wayo, itabitewe n'imirimo yacu. Ngo yaduhaye kubw'ubuntu bwayo, twaherewe muri Yesu Kristo uhereye kuva kera kose. Ngo ariko none bwararekwanywe bubonekerwa mu mukiza wacu Yesu Kristo, bwahinduye urupfu ubusa, abyerekanisha ubugingo no kudapfa. Kandi ibyo by'ubugingo no kudapfa nibyo bibwirizwa mu butumwa bwiza. Bene data, ubugingo no kudapfa nibyo bibwirizwa mu butumwa bwiza. Ntabwo ikibwiriza mu butumwa bwiza ari ukwihanisha ibyaha, kuko iyo abantu basobanukiwe ko muri Yesu Kristo Imana yatanze imbabazi z'ibyaha,
kandi muri Yesu Kristo Imana igatanga ubugingo, bityo baba babwije ubutumwa bwiza bubabwira ngo ntibazapfa iby'iteka. N'iyo umubiri wacu wapfa ariko ubugingo bwo ntibuzapfa. Nicyo Yesu Kristo yavuze bati nimutinye ushobora kwica umubiri akagerekaho no kwica ubugingo, ntimugatinye uwica umubiri gusa kuko ntacyo ashobora gutwara ubugingo. Yesu Kristo ikintu yatuzaniye cya mbere kiduha ubwo bugingo ni uko yaduhaye ubumana muri we, ubumana bwe arabuduha, bityo Imana kuko idapfa tuba tubonye ubugingo budapfa, tuba dutsinze urupfu by'iteka. Uyu munsi umuntu ufite ubumana muri we wahawe impano y'umwuka wera, wahawe impano yo kuba Imana, umwana w'Imana, uyu munsi nubwo yapfa ntazaherayo, ngo napfa azazuka. Ubwo nibwo butumwa bwiza, ni uko urupfu rutadufitemo ijambo rya nyuma, ni uko urupfu ntaho ruzadusigarana, kuko rutashoboye gusigarana Yesu Kristo, natwe ntabwo ruzadusigarana. Ubutumwa bwiza ntabwo ari bwa bundi bwo kwihanisha ibyaha, siko bimeze. Ubutumwa bwiza ni ukubwira abantu ko babariwe muri Yesu Kristo, bakaba barabonye ubugingo butuma batazapfa by'iteka. Twarokowe ku rupfu rw'iteka, ntabwo twarokowe ku byaha, bene data. Aha rero hari ikindi kintu nagira ngo tumve kandi dusobanukirwe, ni uko nta muntu n'uyu n'umwe ushobora kugira impano y'Imana imurimo ngo yake ariko afite ibimuciraho urubanza, afite ibimuciraho urubanza. Kuko hariya Pawulo yavuze ati nkurikije ba sogokuruza mfite umutima utanciraho urubanza. Kuki abo baza kuvuga bakurikije ba sogokuruza? Ba sogokuruza bari bafite umutima nabo utabaciraho urubanza? Reka da! Abayisiraheli bose bari bafite umutima ubaciraho urubanza, kuko bari bafite amategeko y'Imana badashobora gukurikiza. Bari bafite buri gihe ikintu umutima ubabwira ngo ntimwagitunganyije. Niyo mpamvu bavuga ngo Imana nkorera nkurikije ba sogokuruza mfite umutima utanciraho urubanza. Ariko n'impamvu ba sogokuruza be bo bari bafite umutima ubaciraho urubanza, ariko Pawulo afite umutima utamuciraho urubanza. Kubera iki? Umutima ucira umuntu w'urubanza uba umushinja ibyaha. Umutima ucira umuntu w'urubanza umubwira ko hari ibyo yishe, hari ibyo yangije. Ariko umutima utaguciraho urubanza uba ukubwira ngo uri mu mudendezo, niba hari n'ibyo wishe ntabyo uzabazwa, hari uzayabazwa mu mwanya wawe, hari uwabibajwe mu mwanya wawe. Umutima utaguciraho urubanza niwo ukenewe kugira ngo impano z'Imana ziturimo zake. Reka turebe rero ukuntu bimeze. Umutima utaducira imanza niwo Imana ikoresha kugira ngo impano z'Imana ziturimo zake, bidaturutse ku mbaraga zacu, ahubwo biturutse kuri kamere y'ubumana yatujemo. Tusome mu ibaruwa ya mbere ya Yohana igice cya 3, ndasoma kuva kuri 18 ngeze kuri 24. Haranditse ngo bana bato, twe gukundana uruma mu magambo cyangwa ku rurimi, ahubwo dukundane mu byo dukora no mu by'ukuri. Icyo nicyo kizatumenyesha ko turi ab'ukuri, ni ukuvuga abana b'Imana b'ukuri, tukabona uko duhumuriza imitima yacu imbere y'Imana, imbere yayo. Ngo nubwo imitima yaducira urubanza, Imana iruta imitima yacu kandi izi byose. Ahangaha ni ukuvuga ngo iyo umwana akiri mutoya hari ubwo bafite impungenge z'ibyo yangiza, by'amategeko y'abandi yaciyeho, ibintu atatunganyije. Ngo umutima wawe ni ugucira urubanza, umenye ko Imana iruta umutima wawe, kandi iyo izi byose ntabwo Imana ihora abana amakosa yabo, yirengagiza amakosa yabo. Imana yaravuze mu isezerano rya kera, byongera kubisubiramo mu gitabo cy'Abaheburayo ngo nzirengagiza ugucumura kwabo, nzirengagiriza ibyaha byabo, ngo sinzongera kubyibuka ukundi. Ku murongo 21 wa Yohana ahangaha ndi gusoma ngo bakundwa, imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana. Umuntu utinyuka imbere y'Imana n'uwo Imana idaciraho urubanza, kandi umuntu udatinyuka imbere y'Imana aba afite urubanza. Mwiyambure imanza mu mitima, mwiyambure ibibabuza kwegera Imana, kuko Imana ikurimo niyo ishaka kwegera uwayibyaye. Imana yo mu mwuka ikurimo niyo ishaka kwegera se. Wigira ubwoba ngo iso araguhanira iki kandi uje yarakubyaye? Niba ufite n'uburwayi mwegera kuvure, niba ufite ubwo bwoba mwegera bukumare, niba ufite inzara mwegera ikumare. Egera Imana nk'utayifitiye ubwoba kuko yakubyaye. Nta mwana muzima uhunga umubyeyi we, ahubwo iyo abonye umubyeyi aje atega amaboko akamusanganira,
atitaye ku myanda yicayemo, atitaye ku byo asanze ari kwivurugutamo, genda yirukanka avuga ati mama papa, akamuyora. nawe mubyeyi nawe wirengagiza umwana we ngo amujugunye kubera ko umwana aje amuyambira yuzuye ibyondo ku ntoki, kubera ko umwana aje amuyambira yenda yanitumyeho yikoreyeho imyanda yose, ahubwo umubyeyi aramuyambira akagenda akamuhanagura akamutunganya. nimugera imbere y'Imana mujye mwibuka ko mugiye nk'abana, mutagiye nk'abagaragu, ntabwo mugiye gucirwaho urubanza na so. iso ntabwo ari umucamanza wanyu. Kristo yaravuze ngo ntabwo ndi umucamanza wanyu. ntabwo Imana yigeze yohereza Yesu Kristo gucira isiho urubanza, yarabivuze ngo yaramwohereje kugira ngo twebwe ducungurwa na Yesu Kristo duhabwe ubugingo nawe, kandi ngo iyo kugira uwo azimiza mu Imana yamuhaye. Bene data, turatinyuka imbere y'Imana ngo kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo, kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa nayo imbere yayo. Aha rero ho kubavanga ngo mutekereze yuko mbigishije gukurikira amategeko y'Imana yo mu Isezerano rya Kera. Dore Yohana ahita abivuga ku murongo wa 23 ngo itegeko ryayo ngiri. Amategeko y'Imana ishaka kumwitondera ntabwo ari yayandi ya Mose n'abahanuzi. Itegeko ry'Imana ngo ngiri, ngo nuko twizera izina ry'umwana wayo Yesu Kristo kandi tugakundana nk'uko yadutegetse. Tugakundana hagati yacu, ntabwo avuze ngo dukunde Imana nk'uko yadutegetse, oya, tugakundana hagati yacu n'ibyo yadutegetse, ariko twabanje kumwizera. Ngiryo itegeko, ngayo amategeko, ngaya amategeko y'umwana w'Imana, ntabwo ari ayandi yandi. Ni makeya, aroroshye, ni meza, ntagira imivumo, ntagira birantega, ntagira ntiwatunganyije dore inkota, nta gihari kindi. Nuko twizera umwana wa Yesu Kristo kandi tugakundana nk'abavandimwe. Yewe gukundana bitari bya bindi kureba ikene wabo, ntureba abo ku nzu ya so gusa, ureba abitwa mugenzi wawe. Umuntu uwo ari wo wese w'ikiremwa cy'Imana, abe mu idini musenga nawe mu ryo mudasenga, abe mupagana, abe mukura uwo ari we wese, umukundire ko ari umuntu. Nguko uko Imana yadukunze, ni nako Imana ishaka ko tubamo amategeko yayo. Ayo niyo mategeko Imana ifite, nta yandi akiriho. Ku murongo wa 24 bakatubwira ngo uwitondera amategeko yayo, ni ukuvuga wizera Yesu Kristo nk'umwana wayo kandi byamuhinde nawe ko umwana w'Imana, ahasiga agakunda bagenzi be. ngo uwitondera amategeko yayo agoma muri yo mu Mana, nayo ikagoma muri we. Niyo mpamvu twahindutse urusengero, kuko Imana iri muri twebwe, ikuguma muri twebwe, kandi ngo Imana ni urukundo. Niyo mpamvu kugira urukundo bitashobora kutugora, ntibishobora kutubangamira, ntibishobora kutubera ikibazo. kandi niyo mpamvu tudashobora kugera imbere y'Imana ngo tugire umutima uduciraho urubanza, kuko n'Imana yegereye indi Mana. Turi Imana bene data. Yesu yarabivuze, bashaka kubitera amabuye, arangiza arababwira ngo niba ab'Imana yahaye amategeko yarabise Imana, njyewe munyitira iki ngo ndigereranyije kuko mvuze ngo ndi umwana w'Imana? Uyu munsi ndababwiye ngo wowe wavutse bwa kabiri nawe uri Imana. Uti ibyo ushaka gucamo imanza n'akazi kawe byo birakureba. Nakubwira gusa ngo wavutse ku Mana aba ari Imana, niko ijambo ryavuze ngo ikivuka ku Mana kiba ari Imana, n'ikivuka ku bantu kiba ari abantu. Niba waravutse ku Mana uri Imana, reka impano y'Imana ikurimo yake, reka Imana ikurimo yigaragaze kandi ikora imirimo yayo hanze yawe. Reka Imana ikurimo ikora imirimo y'urukundo, ikora imirimo yo gufasha, ikora imirimo yo kugirira neza abandi, ikora imirimo yo kubabarira. Reka Imana igaba amashami, reka Imana itohe, reka izuba rikurimo ryake abantu baribone kandi bazaribona, kubera yuko witondeye kwizera Yesu Kristo, ukongera ukitondera gukunda abandi nk'uko Kristo yabakunze akabitangira. Uwitondera ayo mategeko aguma mu Mana, Imana nayo ikamugumayo. kandi ngo ikitumenyesha ko iguma muri twebwe, yaduhaye umwuka wayo, umwuka w'Imana wa wundi uvuga ngo Aba Data, ni ukuvuga ngo dadi. Sinzi izina wabona ryo kugira ngo wisanzure ku Mana, wumve ari umubyeyi wawe, wa wundi ushobora gukora mu bwanwa ukabupfura, wa wundi ushobora kwicaraho utitegereje ngo uramwanduza cyangwa ntumwanduza, wa wundi usimbukira uko ubigeze kose ukaba uzi kandi ko ari bugusame. Mwigeze mubona iyo umuntu aterera umwana mu kirere? Abagabo dukunda kubikora. Umwana agenda mu kirere aseka cyane, atazi yuko ashobora kumanuka ngo ahubuke yikubita hasi agwe, ariko kuko azi ko yizeye se utari bumurekure ngo agwe hasi, ntabwo agira ubwoba, ahubwo agaruka aseka. Nguko ukuntu ugomba kwegera Imana Data umeze. Iyo wizera Yesu Kristo kandi urukundo rwa Yesu Kristo rwari murimo nawe rukaba rukurimo, ujye wegera Imana n'umutima wose utaguciraho urubanza.
reka mbereke ikintu gituma abantu bamwe ari naho ngiye kurangiriza badashobora kuba mu kuticiraho urubanza kandi badashobora kureka impano z'Imana zibarimo ngo zake. Kiri mu Baroma 2 umurongo wa 13 ndagera ku 16. Ikibazo gituma abantu badashobora kubana n'Imana ngo bareke impano z'Imana zibarimo zake ni amategeko bishiriraho cyangwa bashyiraho n'abandi, kuko ayo mategeko ni imigozi ibaciraho imanza mu mitima yabo. Kandi tumaze kubona yuko umuntu ushaka amahoro mu Mana, umuntu uri mu Mana agomba kutagira umutima umuciraho urubanza. Amategeko rero dore mu Baroma baravuga ngo kuko abumva gusa amategeko atari bo bakiranuka ku Mana. Bene data, nimukishinge abantu bigisha amategeko ngo muvuge ngo nibo bakiranuka ku Mana. Abayatunganya ni akazi kabo, bazahebwa nayo, ariko ngo ntabwo ari bo bakiranuka ku Mana abakurikiza amategeko cyangwa abayigishwa, ahubwo n'abayumvira nibo bazatsindishirizwa. Twumvikane ko aha hantu mu Baroma bari kutubwira ngo abumvira amategeko yayandi yo kwizera Yesu Kristo no gukunda bagenzi bacu nk'uko Yesu yabakunze, ngo ababyumvira nibo bazatsindishirizwa n'Imana, ntabwo ari bo bazatsinda. Ababyumvira nibo bazezwa n'Imana, barejejwe, ntabwo ari bo biyeza. Ariko bo mu isezerano rya kera bo bakurikizaga amategeko baratsindaga cyangwa bagatsindwa, ndetse bakera cyangwa ntibere, kubera ko bo ubwabo nibo babyikoreraga. Twebwe rero siko bimeze. Ku murongo wa 15 akatubwira ikibazo cy'abapagani, ni ukuvuga abantu bataravuka muri Yesu Kristo, batamwizeye batanga batamuzi, ngo abapagani badafite amategeko y'Imana. Ahangaha Paulo arabagereranya n'Abayisiraheli, Abayuda bari bafite amategeko y'Imana, ngo abapagani badafite amategeko nk'ay'Abayuda bafite. Ngo iyo bakoze amategeko ku bwabo baba bihindukira amategeko nubwo batari bayafite. Ahangaha wumve neza yuko n'abanyedini batahawe amategeko ubusanzwe, kuko Imana ntiyigeze yabaha uretse ari yo kwizera Yesu no gukundana. N'abanyedini badafite amategeko bayishyiriraho ngo bihindukira amategeko ubwabo. Wumve rero iyi migozi baba bashyizeho, ariko ndagira ngo mwebwe muyumve kandi muyirinde mwo kuyishyiriraho. Ntimukajye mu bantu babazirikaho imigozi Imana yarabazituye. Mwarabohowe, nimureke kwiboha bundi bushya. Ngo bagaragara nk'aho imirimo itegetswe n'amategeko yanditswe mu mitima yabo. Ubwo ni amategeko yandi kubabwira amwe ya Mose, ni paralele yanga y'abapagani. Ngo imirimo y'amategeko ya Mose yanditswe mu mitima yabo, igahamanya n'imitima yabo, ibabwiriza ifatanya n'ibitekerezo byabo, kuko ibitekerezo byabo bizi ko bishe amategeko, ngo kubarega cyangwa se kubarega iyo amategeko bayishe, kubaregura iyo amategeko batayishe. Imitima ibarega cyangwa se ibaregura. Ibitekerezo birega abantu biba biturutse kuko abantu ubwabo bafite amategeko barenzeho. Iyo wahanye n'umuntu gahunda ngo muzahure igihe runaka, wowe icyo gihe ntuze ati nk'amateraniro atangira 3:00, hanyuma ukaza 3:05 uyisha amategeko, uri mu cyaha, ugomba kukihana. Ubwo buzima bumeze gutyo wumva umuntu yazaburangiza ubwo akadode. Donc amategeko abantu bishyiriraho ni rwaserera. Ku murongo wa 16 ravuga ngo ayo mategeko ngo ni nayo Imana izatangaho umugabo ku munsi bizabaciraho abantu urubanza. Aho nabahe kandi n'abapagani. Ayo mategeko abapagani bishyiriraho, ayo mategeko abanyamadini bishyiriyeho, ngo ni Imana izakoresha baciraho umanza ku munsi y'amateka. Izabikoresha Yesu Kristo, ariko bazaba barishyiraho amategeko yo kubatega. Ni Imana izakoresha ngo ibaciraho urubanza muri Yesu Kristo. Hanyuma ngo izagaragaza ibyahishwe byabo. Rero bene data, tureke kwigerekaho imizigo Imana itatugeretseho, ahubwo twemere ko Imana yaduhaye umwuka wayo, no umwuka wayo ube muri twebwe, kandi kugira ngo uwo mwuka ukore ibigaragara bigirira neza abandi. Reka ndekera ahangaha, Imana ibagirire neza, tuzasubira utaha. Rofuse TV ubuhungiro. Mumaze kumva televiziyo ya Minisiteri Yera Mpuzamahanga Global Holy Ministries ifatanyije n'itorero ryera mpuzamahanga Global Holy Church.